Komanga izi saa. Urashaka icyanga? Eh? Urashaka iki? Ngo ndi mbwa, ndi imbwa. Eh? Hano ni wanjye, ndi mbwa, ndi imbwa. Utari imbwa. Abantu. Nakubwiye ngo iki? Do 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 hari do hey. Nakubwiye ngo iki? Mvura nkubwira, sibyo? Twubahane. Nkunda n'iyi nzu uzayibemo, uyirongorerwemo, ushyiremo urubyaro rwawe rwose. Ntabwo nzagaruka hano. Abaparike mwinjire, ab'Igikondo hari 10 10 ku murongo, vuba vuba murire muri pandagari. Avoka babarihesha sha, nta kantu mfite, sinabona yo kumwishyura. You know why? This simple chukala. Cup it up in the praise side. Everybody, let me cheat the general. Ariko izo mbwa zirirwa zikomanga nk'izihuruza, habaye iki ubundi? Barasuzugura, wagira ngo inzu ni izabo uretse. Atera n'umwaka, habaye iki kugira ngo ubyuke ukomanga izi saa? Urashaka icyanga? Eh? Urashaka iki? Ngo ndi mbwa, ndi imbwa. Eh? Hano ni wanjye, ndi mbwa, ndi imbwa. Utari imbwa. Njye ndi mbwa, njyewe njye ndi mbwa, njyewe. Nta soni. Akinyara. Urabyuka uritonda, ukajya abantu ukaza Gatero k'amabuye wanjye ageraho, nta soni wowe. Ushaka ko nkuvuna? Ndetse iwanjye abo navuze nshaka amafaranga y'inzu, none nange ndashaka yamereza. Ushaka amafaranga ye? Y'inzu nyine wanjye ageraho, reka murya, munywa, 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 munywa. Ntayahari. Ninkubwira ko ntayahari, urantwara iki? Urangira utese ubundi? Kwishyura inzu ni agahato. Ni agahato nyine wanjye ageraho. Hanyuma noneho uryama usuraguramo, uryamamo ugahenamo, ugasura, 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 ugasura ubusura ubusura ibintu. Mu gihe umuntu ayabonye agomba kwishyura, mu gihe umuntu atarayabona tegereza. Impimbi inyageye. Ndi impimbi? Icyo ni igitutsi cya mbere. None iki? Ihwaniyemo n'ukwezi. Yeee! Ariko muko umuha inzu, amabwiriza ya mbere urayibuka? Nakunyamo. Ahubwo se njye ko Nakunyara mu nzu. Ahubwo se njye ko naguteturuye nza gukodesha inzu yawe, utangiye kumkinagaza nona? Kinagaza none? Naraguteturuye, yararagwagamo n'imibu n'isazi n'imiserebanya n'ibikeri, none usigaye ubona ndabyuka nkanayikoropa, utangiye kuzamura urutwe. Ngo urutwe, nk'urwabi. Umuntu yaravuze ngo umanika agati uhagaze, wajya ukamanura ukitiza ingazi. Ndakwishyura Ayishyura amafaranga nyine. y'inzu. Banuzeho. Nakubwiye ngo iki? Do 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 hari do hey. Nakubwiye ngo iki? Mvura mubwira, sibyo? Twubahane. Amafaranga yanjye. Ushaka amafaranga? Niyo nshaka, yazane. Ushaka amafaranga? Ndayi, niyo nshaka amafaranga. Sawa. Yazane. Banza yazane. Reka murya, munywa, musuragura, munyara mu kadobo, muhenamo, mwoga amafaranga y'ubuntu. Yazane, kazane noza bangegeraho. Ariko sha, erega munywa, munyara mu kadobo, mukora byose, mwafanga amafaranga. Umva noneho nkubwire, ni amagambo mfitanye menshi nawe. Yego. Ngomba guhita nkwica nkakurangiza. Ibintu byo kuza wirirwa udondaga urugi rwanjye, Umva nkubwire. ntabwo mbishaka. Umva nkubwire mukuru, ni izina ry'Imana, ndagukunda. N'iyi nzu uzayibemo, uyirongorerwemo, ushyiremo urubyaro rwawe rwose. Ntabwo nzagaruka hano. Mvumbwire, wapfa nk'iyi bose nagize, uri mwiza, uri n'uwa mbere. Siko numva ufite ubugambo bw'abagombozi, mubure none. Ni ukuri kw'Imana sinzagaruka. Mubure none, ahasagira vuba nyine. Ngewe nyiranzajya uzabaririze, nta muntu ujya uza yirirwa nkomangira ngo ari kunyishyuza. Arategereza nkamwishyura, yazamura umutwe munini nkahita nyiberamo ubuntu. Uzagaruka hano kunyishyuza uzareba we mayoneze, nzahita nkumena umutwe n'ubwo buguru bwawe nzabusobanya. Urubanza rw'umukire n'umukene mu byiza, umukire ati ni njye, umukene ati ni jyewe. Mbega nyiranzage, mbega nyiranzage we, nyiranzage njyaniye inzu we. Umukene ati si jyewe, uru rubanza ndarukizane. Amusha nyiranzage. Nagahoma. Nyiranza kujyanye. Mana, mana, mana yanjye, mbabarira. Abawe turi hano ngutuye konti zanjye n'agahinda kenshi kambamo. Nzakwereka, dore nzazigucangira zose, ebana ngutere amashi igere na tsuki byo. Ubundi ndaje nkukurikire paka ngucangane iwawe, ngukubite ku buryo utazongera no kugaruka ahangaha. Zute mwana. Agenda sha. Ese iki kubyuka nyuma nabira? Wanyamaga amasaha mahero. Kubyuka nyuma nabi mwana. Atari ubuhoro. Uzi nimbayeho wowe? Ibiki? Nimugoroba nagiye kushiza wa mukobwa utuye mu nzu yanjye. Ngo ni Nyiranzage, si umuzi Nyiranzage? Nginde? Nyiranzage. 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 Man, uzi ibintu ankoreye? Ye baba we! Aramfasha araniga, anigira iwanjye mu nzu zanjye iriya mpimbi. Ariko yagize amahirwe se amva. Ah, umva. Nyiranzage utuye hano hepfo. Nyiranzage. Ahubwo wowe uri umurame, uri umurame. Amurame gute sanjye gira? Gukomanga kweroge rw'ikozemo wowe ntabwo ufite. Nyiranzage ejo bundi njye namwibone ubwanjye n'amazi. Wowe ngo uracyakiri Marizuku, niba umuzi Marizuku uyiziye ubwawe. Yarwanye na Nyiranzage suzi ko afitemo amenyo abiri atagira ya kabiri. Yagukubitiye Marizuku ingumi ebyiri izo. Ebyiri zonyine. Zamenyo. Yamenye. Suzi ko yasiganyemo abiri se? Ihanga binagana. Yagenda. Ahubwo Izina ry'Imana. Wowe. Dore zambwa ngo nta soni wowe. Yanzu yitware kundeke. Hehe. Umva rero nkubwire sekateri, ubu noneho Ikisanuze. Shaka ko ndinuze ndinuze. Do. Shaka kubanza nkagucanga. Ncanga iki se? Nkagucanga. Do. Yakaye. Nkagucanga. Wanetse wandetse. Nyiranza wandetse. Nkagucanga. Nyiranza. Nyiranza. Nkagucanga. Nyiranza. Nyiranza. Kubanza nkagucanga. Shaka kubanza nkagucanga ku buryo ntazongera kukubona n'umunsi wa Nyiranza. Nyiranza. umuryango wanjye. N'isanzu n'imiserebanya n'ibikeri, none usigaye ubona ndabyuka nkanayikoropa, utangiye kuzamura urutwe Ngo urutwe. nk'urwabi. Umuntu yaravuze ngo umanika agati uhagaze. Wajya ukamanura ukitiza ingazi. Ndakwishyura amafaranga, urumva iki se? Nunkubise Nyiranza. Iki se? Uze Nyiranza, muri rwacu ninuze. Ni he? Ndakwereka. Inyi Nzakuroga kunuka amafi. Kunuka amafi. Nzakuroga.